Tandukana no guhora uribwa amafaranga muri betting. Twabaza ni website nziza yitwa oyebet.com aho tubahereza prediction enye buri munsi ziba zifite kugeza ku kigero cya 90% cyo kuba zatsinda. Kugira ngo ubone izi prediction rero uzibonute. Ibiciro ni bya bindi ntago byahindutse, ni urafata bonoma yawe y'icyumweru kimwe ku mafaranga 3000 ndetse ni ukwezi ku mafaranga 15,000 ubundi nawe winjije mu muryango mugari wabatsindira amamiliyoni bayakuye muri betting ariko babikesha oyebet.com. Amahirwe masa rero ni muze kuri oyebet.com. Ku bindi bisobanuro ratwandikiye kuri numero muri mabara kuri za screen zanyu cyangwa uje muri description y'iyi nkuru uraza kuhasanga link ya oyebet.com ubundi winjire. Domina Gorimo ni igitego ni uvuga yuko hari abadefense bagura bagoya bakinje muri Rayon Sports ikosora iki mu mikinire? Rayon Sports ikintu ugomba gukosora mu mikinire yabo urabona ko Serumogo ntabwo ari kuzamuka. Serumogo ari kuba yihagarariye inyuma, nta nubwo yigeze agaragara muri iki gice cya mbere, aba yihagarariye ahantu hamwe. Kandi nawe bigaragara ko yasubiye inyuma, amaze kugenda asubira inyuma. Ariko hano undi musore nomero 8 wa Gorilla nawe wagoye. Simoni mubi namubonye ndamwibwiye. Simoni umuhanga cyane yagoye Rayon Sports ku buryo bugaragarira buri wese. Je nago fana apeli. Kuri apeli na Rayon Sports hose mba mparyamye kubera barafinda. Ariko ubundi ikipe yanjye ni mukura. Ariko izindi urazikurikirana nayo nta kibazo. Hanyuma Rayon Sports najya mubwira abakinnyi ufite kuri benchi. Noneho tubwire wenda aho wavamo n'uwasimbura ukurikije igice cya mbere kwakibonye. Hari Iraguha Haji, hari Tuyisenge Arsene, hari Ngendahimana Eric bakunda kwita Gasongo, hari Mucyo Didier Junior, hari Kalisa Rashidi, hari Papa Kurinde kwa Felix, hari Nsabimana Aimable ndetse na Rusimo Prince. Nawe abakinnyi ushobora kurushaho gutanga ngo abakinnyi bagiye bagiyemo ushobora gufasha ikipe Rayon Sports kubona umusaruro. Ya kuri Charles Barrow imipira yabashije gufata nka nomero 9 yagerageje kuyikoresha mu buryo ashoboye kuko ntabwo yigize afata imipira myinshi cyane na ariko bashobora kuza gufata umusore ndabona ari Yusef Haji buriya ni umuhanga cyane. Kariteza Haji ni mizihe Haji arirukanka ashobora gucenga. Abantu bibuka umukino apari yigize gukinamo na Rayon Sports yayikinanye wenyine. Oya n'icyo gihe ndumva baranganije cyangwa apari yatsinze rero. Icyo gihe Haji rwose Haji yagize umukino mwiza cyane ku buryo Haji abantu bibuka ku mukino wa Mukura tubanza 2 Rayon Sports nyuma ikaze ikatwishyira ibitego bya Ruvumbu ndumva nabonana igitego cya gatatu ni umupira Haji yari ari noneho umusore wa Rayon Sports ndumva ninde ni Ogera oya ni Ogera igitego cya gatatu ni Ogera noneho Ogera wiwe yereka Haji ko yaza aramwereka ati genda inji Haji nawe yari akiri hepfo akiri mu kibuga cyabo umupira arawuzamura neza uragenda urenga bangira imana na soteri uragenda usanga Ogera yarahagaze yisobanura na so ye bwato birangira mutsinze ubwo rero Haji yasimbura Yusef cyane rwose yarakubwiye ngo mfite imyaka 5 uyu mwana akarangiza segonderi bose ababyumva bakamuha akazi ngewe nkarita ya rimwe niyo umuntu avuga ibintu ku myaka 13 narangiza segonderi azaba ari inkuba umwanya wa mbere urusimbura Yusef avemo hazemo Haji bigeze no kuvuga burya kuri Serumogo bamukuramo nawe aya Serumogo ntabwo bamukuramo kuko nabo wabonye ko ntabwo bari kumukinisha barabizi ko afite umusore uno mudafasore wa Gora ni umuhanga cyane akina kabiri arataka kanadefana arimo araza agafata Ogera ariko yabata umupira akirepuranza akazamuka akajya gukora mu nda ariko hano inyuma hano ku ruhande rwa Serumogo impamvu baba baretse ngaguma inyuma batari kumuha akazi kenshi barabizi ko Simeo arimo arakoresha uruhande rwe kandi bakabibona ko n'uno musore n'umudafasa
Seru wambaye nomero 13 nari gukoresha uruhande rwa Serumo ntabwo bamukura amakuka akazi wamuhari maragerageza kugakora neza kereka mu gihe byabigaragaye ko yananiwe kandi nta kazi kenshi yigiza akora none se hagati mu kibuga aho hari ba Kalisa Rashid aho harimo bagenda y'Imana ubwo bano ba majariwa na mvuye kure na ruvumbu baguma kuriya ntabwo babasimbuza urabibona ute abo rwose yaba mani arimo arakina neza hari umupira yafashe arawushata nubwo yawushose abakinnyi ba Gorilla ariko ruvumbu wabonye ko ni umukinnyi w'umuhanga pe akoresha impande zose kandi arapenetera aracenga arihuta abonye ko n'amakufura yiwe aba ari ku rundi rwego ntabwo asanzwe urakoze cyane ubwo reka turebe igice cya kabiri w'ikiza kuba kimeze noneho turazongera kuzuganira turebe uburyo match yaje kurangira tugushimire cyane kandi tubwira mu courage murakoze namwe urakoze cyane rero mani ishimwe Gilbert akaba arimo kuvuga uburyo amakipe yombi agomba kwitwara kugira ngo aze kubona umusaruro akaba ari umwana rero ukizamuka cyangwa se ukunda umupira ukunda gukurikira muri rusange twakiriye wa Siri n'umugenzi wacu wakorera kuri Radio NFT TV 10 nawe twumve uburyo abonye iminota 55 wa Siri weekend nza cyane cy'umweru cyiza weekend nziza kuri twese Ruvuyanga namahoro namahoro ndaho ndabona bigenda Gorilla ko ikomeje kuba amenyo ya ruguru Rayon Sports hari buri iki kugira ngo yigobotore yigorera yayitesheje igikomeze zishize na n'ubu ngura none ukora abakinnyi baza bakaniye Rayon Sports cyane bitandukanye n'uburyo bakina izindi match ubona uyu mukino uzava ukaba ukagira indi sura idasanzwe Gorilla Rayon Sports ni match irimo iragenda ikura umunsi ku munsi irakozwa n'iki irakozwa nuko Gorilla yaturutse mu bareyo abari abareyo nibo bagiye ku ruhande bashinze ikipe yitwa Gorilla iyo rero umuntu yarara ahantu akajya ku ruhande akajya gukora ibintu bye uwo muntu bagiye guhangana abasanzwe z'uburyo ategura ibintu bye nuko bikorwa ni nayo mpamvu rero ikipe ya Gorilla n'ikipe ya Rayon Sports iyo match igiye kuba abari match ikomeye cyane mbere y'uyu mukino ikikomeza cyane iyi match mbere y'uyu mukino habanje kuvugwa cyane ko ikipe ya Gorilla izagora ikipe ya Rayon Sports ku kijyanye n'imyambarire ni ibintu byaturutse kuva mu karere ka Rubavu kugeza mu mujyi wa Kigali ikipe ya Gorilla ijya gukina umukino wa mbere bakinnye n'ikipe ya Tense hari amakuru yavugaga ko bavuyeyo babizi ko bagomba kugora ikipe ya Rayon Sports hanyuma ngira ngo niba mwabibonye ikipe ya Gorilla yambaye imipira n'ubururu mumbabarire imipira n'umweru amakabutura n'ubururu amasogisi n'ubururu buri mu mweru ibyo birasobanura ko kuri kit zose ikipe ya Rayon Sports yagombaga kwambara cyane cyane nka home kit yabo Rayon Sports n'umweru yose mumbabarire away kit yabo ni umweru hose hanyuma ikipe ya Rayon Sports home kit yabo n'ubururu hose bijyana n'amasogisi byabagoye cyane kugira ngo baze kubona n'ibi bijyanye n'amasogisi ariko ibyo byose bigakubitira ko nyine ni ya derby niba tuzi Rayon Sports ko isanzwe yambara natwe izo kit turazifite birashoboka cyane ko dushobora guhera hanze y'ikibuga tukayigora cyane twinjiye mu kibuga rero ikipe ya Gorilla ifite karite mu kibuga hagati zishobora kugora ikipe ya Rayon Sports n'izindi kipe zose zifite abamediateri bafite imyaka isa n'igihe hejuru gato niba turi kubona ikipe ya Rayon Sports ifite umediateri nka Aruna Musamajari wa imyaka ye tubyemeranye igihe imbere gato nufata amano iyanditse mu byangombwa kakanya n'imyaka 30 ruvumbu nawe imyaka irarenga 30 noneho rero bagiye guhangana na media n'ikipe ya Gorilla y'abahungu bari muri generation y'imyaka iri hagati ya 26 na 23 iyo generation y'abana bazi umupira bafite ubushobozi bwo kwirukanga iminota 90 yose bitandukanye na media n'ikipe ya Rayon Sports nta kintu na kimwe kitari buze gutuma uyu mukino ukomerera ikipe ya Rayon Sports cyane cyane muri iki gice cya mbere tubonye cy'umukino wegeranye cy'umukino utarimo chance z'ikipe ya Rayon Sports kuko niba Mediane ya Rayon Sports isanzwe ikoresha impande zayo zirimo Ojera na Yusef zitarimo zira serivio mipira myinshi buze kujya mu mpande urumva ikipe ya Rayon Sports usa naho wayifunze yose Rayon Sports ikurizeye impinduka kugira ngo byibuze ibashe gushimisha abakunzi bayo hari ramprosimo ushobora gukora ukabona yuko bahindura umukino bijyanye n'imikinire berekanye mu gice cya mbere iyo Mediane ikuza agomba kuvamo hakajyamo umuntu ufite ubushobozi bwo kugendana n'uwo mukino w'abo bahungu bakiri bato hari Kalisa Rashid muri Mediane hari Nyenayimana Eric hari Ndekwe Felix igisubizo cyihuse ni Kalisa Rashid ugomba kujya mu kibuga asimbuye Manu akaza guhagararana n'umuntu witwa Aruna Musamajariwa hakagira iminota yindi agomba gusinika umuntu witwa Ruvumba ariko abizi neza ko ahagaze ndabona none Kalisa Rashid agiye gutangira n'igice cya kabiri ni ibintu byagaragaraga hanyuma akaza n'ikindi kintu cy'uko niba ikipe ya Rayon Sports idafite abawinga barimo barakoreshwa cyane igomba kugira umuntu uri buze guturuka ku mpande cyane cyane inyuma
urufite imbaraga zo kuba yagira exploit yibagomba kuza gukereya niyo mpamvu rero ikipe ya Lyon Sport ni ihame ndabona ari nabyo bagiye gukora Serumo gwavuye imagiye kwinjira mu cyo Didier Junior birasobanura ko Lyon Sport ntabwo ari buze gukenera gusaba imipira iruze guturuka mu kibuga gato kugira ngo basavinga abawinga ahubwo araza kuba ari na kabiri na gatatu bafite ubushobozi bwo gukora izo overlap bakihuta bakajya gukereya iyo danger mu kibuga cy'ikipe ya Gorilla akoze cyane gato ushimire murakoze cyane nawe akoze cyane rero wasiri akaba ari umunyamakuru w'imikino kuri Radio TV 10 akaba rero yavuga ati ngenda bona akwiriye gukora mu midiane akazana abandi bakinnyi bakiri batoya kandi bafite ingufu none nibyo koko niko bigenze akaba rero ari uko gahunda zifashe hariya